umugorora mwiza kuri m'uwese mudukurikiye tuba ikaze ku gihe amutegurirwa n'igikorwa cy'u rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere metero rwanda mukaba mugiye kugezwaho nanjye mu kazarukundo karahise tujye kurebera hamwe umunsi w'ejo uko ikirere kizaba cyitwaye ndetse turebe n'ibipimo by'ubushyuhe uko bizagenda bitandukana mu gitondo ndetse no ku gicamunsi turareba no mu minsi itanu uko ikirere kizaba cyitwaye muri rusange ku munsi w'ejo mu masaha yo ku gicamunsi nta mvura iteganyijwe mu turere twinshi tw'igihugu cyacu ku munsi w'ejo n'ubundi mu masaha ya mu gitondo mu ntara y'amajyepfo nta mvura ihateganyijwe hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe cy'iragati ya dogresi resisi cumi n'enye ndetse na cumi n'esheshatu mu bice byo mu burengerazuba hateganyijweyo naho ibicu bitazatanga imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogeresi resi y'isi cumi n'imwe ndetse na cumi na zirindwi aho akarere ka nyabihuwa ariko kazaba gakonje mu gihugu hose kazapimbwamo dogeresi resi y'isi cumi n'imwe mu bice by'amajyaruguru naho hateganyijwe ibihe by’umucyo ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe cy'agati ya dogeseresi y'isi cumi n'ebyiri ndetse na cumi n'eshanu akarere ka gakenye akaba ariko ko kazaba gafite igipimo cy'ubushyuhe cyo hasi mu majyaruguru cya dogeseresi y'isi cumi n'ebyiri naho mu bice byo mu burasirazuba na ho hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogesitiresi y'isi cumi n'eshanu ndetse na cumi na zirindwi kayonza n'izapimirwamo igipimo cya dogesitiresi y'isi cumi n'eshanu umujyi wa kigali nawo nta mvura iteganyijwemo ndetse hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogesitiresi y'isi cumi n'umunani mu bice by'amajyepfo mu masaha yo ku gicamunsi nta mvura ihateganyijwe kimwe no mu bice byo mu burengerazuba ndetse mu burengerazuba hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogeresi y'isi makumyabiri n'imwe na dogeresi y'isi makumyabiri na zirindwi mu majyaruguru hateganyijwe naho ibihe by’umucyo n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya dogeresi y'isi makumyabiri n'eshatu ndetse na makumyabiri n'esheshatu mu bice byo mu burasirazuba bw'igihugu cyacu hateganyijwe ibihe by’umucyo ndetse akarere ka nyagatare ni ko kazagira igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru mu gihugu hose cya dogreses y'isi mirongo itatu naho mu mujyi wa kigali mu masaha ku gicamunsi nta mvura ihateganyijwe igipimo cyabo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogreses makumyabiri n'umunani reka twomeze tubagezaho iteganyagihe ry'iminsi itanu duherereye ku munsi y'ijoro ku itariki ya mirongo itatu kugera ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi muri iyo minsi rero nk'uko ari itanu iri imbere mu kirere cy'u rwanda hateganyijwe ahenshi ibihe by'umucyo bivuge ko imvura itazabonekamo ari nyinshi reka dukomeze tubagezeho igihe izuba rizarasira ndetse n'igihe izuba rizarengera izuba riteganyijwe kurasa saa kumi n'ebyiri zuzuye mu masaha ya mu gitondo rirenga saa kumi n'ebyiri za n'iminota umunani za nimugoroba amwe kudukurikira mugira umugoroba mwiza